Yesu ashimwe, shalom, ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, wowe unkurikiye, wowe uje ngo tubane muri aya masengesho, ndagusuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu rero dusenge, njyewe uri kumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri, turatangiye. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ijwi ntabwo rimeze neza ariko nta kibazo, turasenga. Abaheburayo 13 umurongo wa 20 kugera kwa 21 aravuga ngo nuko Imana nyiramahoro yazuye umutahiza w'intama ari we mwami wacu Yesu, imuzurishije amaraso y'isezerano ry'iteka ryose, ibatunganye rwose mu byiza byose, kugira ngo mukore ibyo ishaka, ikorera muri mwe ibishimwa imbere yayo ku bwa Yesu Kristo, icyubahiro kibike iteka ryose, amen. Haleluya. Turacyasenga. Imana ni nziza, yaduhaye Yesu. Uyu munsi ni umunsi wa karindwi w'amasengesho, ariko n'ubundi muri iyi burakeye dutangiye dusenga. Turakomerezaho umunsi wose uko ubishobora, uko ushobozwa muri iri jambo, ugenda wisengera dukoresheje amaraso ya Yesu. Nuko Imana nyiramahoro yazuye umutahiza w'intama ari we mwami wacu Yesu Kristo. Imana niyo yazuye Yesu mu bapfuye. Haleluya. Imuzurishije
amaraso y'isezerano rishya. Ni ukuvuga ngo amaraso ya Yesu aratuzura, amaraso ya Yesu agenda mu ijwi rituvugira ngo ibatunganye rwose mu byiza byose. Amaraso ya Yesu aradutunganya mu byiza byose. Ni ukuvuga ngo ni muri byose nta na kimwe yasize. Muri domene zose z'ubuzima amaraso ya Yesu aratunganya. Amaraso ya Yesu atwozaho ibyaha. Amaraso ya Yesu atunganya ibidatunganije. Amaraso ya Yesu aratuvugira, aratuburanira. Birabanga bafite icyo kimenyetso nta teka bazacibwaho. Amaraso ya Yesu adukuraho gucibwaho iteka. Ni ukuvuga ngo afite umumaro munini mu isi y'umwuka no mu isi y'ibifatika. Niyo mpamvu turi buyakoreshe twibohora, twihana, tuyiyuhagiza. Haleluya! Umwami ashimwe, umwami ahabwe icyubahiro. Ngo ibatunganye rwose mu byiza, hano ku murongo wa 21, kugira ngo mukore ibyo ishaka. Amaraso ya Yesu Kristo aradutunganya tugakora ibyo Imana ishaka, ikorera muri mwe ibishimwa imbere yayo ku bwa Yesu Kristo. Haleluya! Ku bwa Yesu, amaraso ya Yesu, hari ibyo Imana ikorera muri twe, imirimo yayo, imbaraga zayo, gukora kwayo kuri twe. Haleluya! Bagasoza bavuga ngo icyubahiro kibi cy'iteka ryose, icyubahiro kibi iteka ryose, kibi cya Yesu, icyubahiro kibi cya Yesu wadupfiriye. Reka dutangire tuvuga ngo Yesu uhabwe icyubahiro, umushimire, nurangiza wisengere, ubwire Yesu ngo mbohora, kuko nzi neza kuri mu ruhande rwanjye. Ubwire Yesu ngo mbohora, aho ibyanjye byari biboheye bibohoke, umbohore n'ibyanjye. Ibisigisigi byari bikingendamo ubimbohore, wikureho buri myuka yose ubona inaniza ubuzima bwawe, ubibona ikudindije. Ndakumenyesha ko umusaraba, amaraso ya Yesu ari intwaro zikomeye dufite n'umwuka wera w'umuriro w'Imana. Haleluya! Mu kwihana biracyashoboka cyane ko dufite amaraso ya Yesu atwoza, akadutunganya, akatuboneza. Umwami ashimwe. Reka dusenga Imana. Haleluya! Icyubahiro kibi cyawe mwami w'abami, icyubahiro ndakiguhaye, akira icyubahiro. Kuramburiye amaboko, ni wowe Mana, ni wowe Mana ibeshaho, ni wowe Mana ikiza, ni wowe Yesu uri Imana, ni wowe Mwami ubabarira burundu ibyaha bigasibangana ntibizongere kwibukwa. Ni wowe Mwami uhindurira umuntu identite, akava mu bundi bwami agashyirwa mu bundi bwami kubera amaraso yawe. Akava mu bwami ukoreshaga uburetwa akajya mu bwami ahagenda yidegembya mu mudendezo. Haleluya! Ni wowe ubiduhesha Yesu, ni wowe Mwami w'abami bose mu isi no mu ijuru, uri umwami. Ni wowe Yesu utwoza kubw'amaraso yawe akadukuraho icyaha tukababarirwa. Haleluya! Haleluya! Tukababarirwa, tukababashya we. Haleluya! Haleluya! Tukababashya, ibyari bishaje bikavaho, ibyari ibyaha bikatuvaho, tukemerwa na Data. Shimwa Mwami, ndaguhimbaje Mwami Yesu. Ushimwe Yesu waduhesheje ubuzima, nushimwe. Turiho, nushimwe. Turahagaze, nushimwe. Turagenda, nushimwe. Haleluya! Icyubahiro ni kibi cyawe iteka ryose. Shimwa Yesu umucunguzi, shimwa Mana yaduhaye Yesu, shimwa Mwuka wera w'Imana, wowe ubana natwe. Turagushimiye. Haleluya! Yesu, tugushimiye ubuntu bw'uyu munsi, tugushimiye kubaho mu mubiri, kubaho mu mwuka. Niwe tubikesha, tugihumeka biracyashoboka. Ushimwe Yesu, ushimwe kare wowe ugumya no kutubeshaho. Haleluya! Ukadutunganya rwose, amaraso yawe akadutunganya rwose. Ni ubuntu twagiriwe, ni ineza waduhaye. Ubuntu wazanye kuri uyu munsi muri iri jambo turabwakiriye. Twakire gutunganywa nawe kubw'ubuntu bw'Igorogota. Ibyacu bitungane, ibyacu bitari bitunganye bitungane, ibyacu aho byari biboheye tukaba tubonye uyu mwanya dusutse amaraso ya Yesu kugira ngo bitungane. Inzira zacu zose zitungane,
dusutse amaraso ya Yesu kugira ngo bitungane. Haleluya. Ibyari byaravuye mu mwanya wabyo, mu cyerekezo cyabyo, bitungane, bisubizwe mu cyerekezo aho bigomba kubarizwa. Imyuka yose yaturwanyaga imirwe n'umwuka wera w'Imana w'umuriro mu izina rya Yesu. Turitandukanya n'ibitava ku Mana byose. Andi masezerano yose yari aturiho amirwe n'isezerano rigenda mu maraso yawe, isezerano rishya. Haleluya. Andi masezerano yadusabirizaga, andi masezerano twari twarashyizweho, amasezerano yagendaga mu miryango iyo twavutse, amasezerano yagendaga mu aho iyo twakoze, kubera ubutame ibyo byose biveho, ahubwo hasigare isezerano rigenda mu maraso ya Yesu gusa. Haleluya. Yesu ndasenze kugira ngo wongere utuvugurure, tuvugururwe, umubano wacu nawe uvugururwe, ubuzima bwacu buvugururwe, imibereho yacu ivugururwe, kuko ari amaraso y'isezerano rishya. Twongere tube bashya, tube bashya, tube bashya, tube bashya mu izina rya Yesu. Ndagukunda Mwami, uri mwiza Mwami, urakwiriye Mwami, urahambaye Mwami, kandi uranesha. Haleluya. Izina rya Yesu ridutwikire, amaraso Yesu atugote, imbere atugote, inyuma atugote, iburyo atugote, ibumoso atugote, hejuru atugote, ibindi byari biriyo bimenagurike mu izina rya Yesu. Munsi y'ibirenge byacu atugote, impande zose atuzenguruke, turindwe. Amaraso Yesu arinda, aturinde. Nyaminja agiye mu munsi wacu, uyu munsi uduhire, uduhire, uduhire. Buri saha y'uyu munsi tuba amahoro. Haleluya. Shima Kristo, shima Mwami w'abami. Turanezerewe ko dufite amaraso yawe, ni ku buntu, kubw'ubuntu bw'igorogota. Singizwa, singizwa. Ndasenze Mwami ngo ugumye ukore, ukore rwose, ukore kubwa Yesu Kristo twahawe, ukore tubone impinduka, ukore uganze, ukore utabare, ukore ukize, ukore utunganye, ukore. Haleluya, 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 haleluya. Wime mu mitima yacu, wime mu bugingo bwacu. Ukore Papa, ukore ibiruta cyane ibyo tugusaba. Tegeka byose birakumvira. Amaraso ya Yesu atubere urufunguzo, rufungure buri bihome, rufungure buri ngereza, rufungure mu izina rya Yesu byacu aho byari bifungiye, kandi rufunge ibigomba gufungwa, bitazagaruka mu buzima bwacu. Haleluya. Twakiriye ubuntu, turagushimiye kumva gusenga kwacu. Twatuye umugisha kuri uyu munsi kubw'amaraso ya Yesu. Duhirwe, turuhahe, turonke mu nzira zacu zose, turindwe, tugenda tugaruka n'ibyacu n'abacu. Urakoze Kristo mwiza, niwe tubikesha none n'iteka ryose. Amen. Shalom, shalom.